Mwaramutse, Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ndagushuhuje aho uri hose, shyira Yesu hejuru, fungura umunwa usenge, shima Yesu, zamura amaboko, uramburire Yesu amaboko, muhe icyubahiro. Ni umwami kandi Emmanuel turi kumwe. Ndakwibutsa ko turi mu gihe cyo kwibuka ko Yesu yaje. Yesu yaraje kandi niba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ndaguhendahenda ngo umwakire. Bigufitiye inyungu, niwe bifitiye umumaro, ntuzarimbuka, uzaba witabaye. Amen. Reka rero tubyinire Yesu muri aka karirimbo, tumuhimbaze umwami w'abami. Amen. Naho taramira Yesu aka gatondo. Muri iyi burakeye, muri zinduka dusenge. Haleluya. Umwami Yesu arakomeye. Inkuru ni impamo, ko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bavuze ko akiza indwara, bavuze ko aruhura indushyi, uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bavuze ko ahumuriza, n'umufasha, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bavuze ko agira neza, bavuze ko aruhura, uko Yesu bamubwiye niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bavuze ko agaburira abashonje, naramubonye Yesu we, uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Iyo urwaye aragukiza, iyo ushonje kuba hafi, uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, inkuru ni impamo, niko nanjye namubonye. Yego disi umwami Yesu ni karuhura, yaraje araturuhura, yaraje n'umukiza. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Niko nanjye namubonye. Niko nanjye namubonye. Niko nanjye namubonye. Igitondo cyiza ahantu uri, igitondo cyiza. Inkuru ni impamo, Yesu yaraje. Yesu ariho, Yesu ni muzima. Haleluya. Niko nanjye namubonye. Dusengeramo muri iki gitondo riri muri Esiteri igice cya 9 umurongo wa mbere. Esiteri ibice 9 umurongo wa mbere. Umutwe waho w'amagambo uravuga ngo abayuda bica abanzi babo. Umurongo wa mbere ukavuga ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda bari bo bagira ububasha ku banzi babo. Amen. Reka nsubiremo. Abayuda bica abanzi babo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa.
niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka abayuda abari bo bagira ububasha ku banzi babo. Amen. Iki gitondo mwaramutse n'ingo byahindutse mu isi y'umwuka. Ni wowe ugize ububasha ku banzi bawe. Wowe wazindutse ugashaka Yesu, wowe umaze iminsi ushaka Yesu, wowe umaze iminsi utabaza Yesu ngo ntabara, wowe umaze iminsi ufite abanzi bakurwanya, wowe umaze iminsi ufite ibiri kukurwanya. Yesu ahagurukiye kugukiza. Ku kwezi kwa 12 n'ukwezi ko gukiza, ukwezi ko gukiza. Yesu ari kugenda akiza hirya no hino. Rero aje no kudukiza abanzi bacu. Byahindutse kandi icyiza kiryoshyemo hano nuko abanzi bacu bari bazi ngo nibo bagiye kudukubita hasi, bari biteguye ngo nibo bagiye kutumara. None byahindutse, Yesu yabijemo. Uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Ni umwami wanga agasuzuguro we. Ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka abayuda abari bo bagira ububasha ku banzi babo. Mana nyiribihe, turagushimiye. Ndanezerewe Yesu we. Yesu ndanezerewe ko wadutekerejeho uri mu ijuru ryawe ryera. Wadutekerejeho mwami w'abami, wadutekerejeho gitare cyacu. Muri uko kudutekerezaho uje no kudukiza abanzi. Hari abanzi baduteye, hari abagome, hari abari batwihishemo, hari indyarya. Uje kudukiza nk'abanzi b'abayuda bari biteguye kubagiraho ububasha, ariko wabihindukije. Abanzi natwe bari biteguye kutugiraho ububasha, bari biteguye kutwica, bari biteguye kutugira ibitambo byo gusoza umwaka, bari biteguye kuzabyinira ku rukoma bishimye. Iyo byahindutse, Yesu yadushubije ubuzima. Yesu watwongeye kubaho nushimwe. Myaka yacu urayidubu, urayitiripuye, utugiriye neza. Ndagushimiye Mana. Yawe uranayikadiripuye, byose uraduhaye, utwongereye kurama, utugiriye neza Mana. Ndagushima Mana, ndaguhimbaje Mana. Ujye ubihindura ibyari uburwayi ugashyiramo gukira. Urabihinduye ibyari ukwiheba utanze umunezero. Urabihinduye aho twari tugiye gusebera ntituyasebeye. Urabihinduye iki gitondo Mana. Urabihinduye Papa. Ndagushimiye mu buzima bwanjye kubihinduye. Ndagushimiye mu buzima bw'abera kubihinduye. Ndagushimiye imibereho yacu kuyihinduye. Ndagushimiye Mana ko bihindutse. Ndagushimiye ko Satani yaraturindiye ko bitagikunze. Ndagushimiye ko abantu bari baturindiye ko bitagikunze. Ndagushimiye aho ingabo z'abakozi ba Satani bari baturindiye ko bitacyeme. Ndagushimiye mwami ko ari ibyo wakoze mu isi y'umwuka. Ndagushimiye ko ari ibyo wakoze mu isi bifatika. Uyu munsi bihindutse. Ndagushimiye ko uyu munsi bihindutse. Ndagushimiye ko hari ibyo wahinduye. Ndagushimiye ibyara umubabaro ko bihinduye ibitwenge. Ndagushimiye ibyara agahinda ko bihinduye umunezero. Ndagushimiye ibyari byarigize kagarango ntibishoboka ko bishobotse. Ndagushimiye ibyari bitwaye n'amategeko y'abantu ko bihindutse. Hari amategeko y'isi uhinduye, hari amategeko y'ibihugu uhinduye, ukadutabara mwami. Uyu munsi mwami Yesu yendaga kudusohozwaho bibi, ibyo byose kubidukijije, ukabikiza ingo zacu, ukabikiza imiryango, ukabikiza urubyaro rwacu, ukabikiza abacu, ukabikiza abo dusengana mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mana. Inkuru n'impamo Yesu, uko bakuvuze kuri umugwaneza, uko bakuvuze kuri umunyempuhwe, uko bakuvuze kuri umutabazi, uko bakumbwiye kuri umwami w'abami, nanjye narakubonye. N'ubundi ukomeje kubihamiriza. Urakoze kubihindura. Aho bari badutegeye ko batakitubonye, urakoze kubihindura. Aho bari baturindiriye ko batakitubonye, urakoze kubihindura. Byari bushomeri ukabihindura, byari amarira ukabihindura, byari ubugumba ukabihindura Yesu. Yewe mwami w'abami we, urakoze ko hari ibyo wahinduye ku buzima bwacu. Urakoze mwami ko hari induru uvanye kuri twe. Urakoze mwami ko hari ibyabanzi n'ababisha uvanye kuri twe ku buzima bwacu. Singizwa Nyiringabo. Amen. Haleluya. Ni Imana ihindura byanze guhinduka. Ni Imana ihindura ibintu ibyari bibi bikabigira byiza. Amen. Umunsi mwiza. Wari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikro. Wibuke gukora subscribe na share. Shalom.